none ndabivuga nguki ndabivuga nguki ko kuki utambwiye kuri we ariko se wa mugabo we bite byawe muwa utabimbwiye mana we kagahinda we kagahinda we mawintera agahinda teta niyo kurira n'ibintu nkoreye cyakora mba ndatuwe cyane twari ukuntu umeze gutya utunguwe n'iki urabyibushye urasa neza warabyibushye mwana yanjye sha umva umuma mushima imana umwana umwe mama wawe na papa bakubonye se nta nubwo nabiteza yewe ariko ndateganya kujyayo nkabiyereka nkabereka umwana wanjye nimba n'umwana nkamureba se ubu we arahari nawe turi kumwe ina mwamuzanye ntamuzana ufite amatsiko yo kumureba mfite umwana w'umukobwa mwiza pe yego cyane imana yarakoze pe ku buryo n'uwitwa samubonye ntabwo yakemera ko ari uwawe shaba bawe kijya ari ibisambo pe yarakwihakana nta n'ikintu namutangariza yego reba kugira ngo umuntu aguteye imyaka 15 ishire abe ko yaguteye nta kuguhamagara nta kukubaza telefone yayikuyeho ubwo se waba umugabo ndakumva aho hantu ndi kukumva pe kuko abagabo bari guhemuka cyane ntabwo rwose namwita komeza wirerera umwana iyo umuntu ari kurera ntabwo aba ari gusubizaho kandi aba ari gukura ejo nawe agukura ku murimo mubi ariko ubundi atari ntabwo ntarumira umva yaramubwira mugire inama itari agakecuru uzemera uwerure umubwize ukuri umubwire na papa wiwe n'ubundi nimba ubyakira azabyakira nimba n'umwana ushaka kukumva azakura ukuntu yambabaje nta kintu namutangariza Jesus ibi ni ibiki ndi kubona ni wowe ni wowe ndi kubona teta uyu muntu ni nde teta umukuru wawe teta mu buriri bwanjye teta mu buriri bwanjye mana nyagasani we gusa none ndabivuga nguki ko kuki utambwiye kuri we ariko se wa mugabo we bite byawe kumureba n'ukuntu bite byawe teta kiwita idimanga ni we ndi kubaza ibi ni ibiki ndi kubona ntabwo muzi mubahe utabimbwiye mana we asunda uri kubidimanga ibi ni ibiki mbonye wagira ngo nta n'icyo bikubwiye ibi ni ibiki mbonye none ko muri kurebana gutya teta manu ibi ni ibiki mbonye mana we ndabigenda ni ubwoko bwanjye ibi ni ibiki mbonye ko waruwe no kumahera disi mawe yawigira agahinda we agahinda we mawintera agahinda teta niyo kurira n'ibintu nkoreye ariko urumva yaraje manu kuri reka njyewe ndeka Jamaica nta soni none se yakugira wabonye kumpemukira bidahagije namugeze no ku mwana wanjye wowe naguhemukiye gute se kandi reka kwigira Umwana gutse wawe- usura n'amasaraya mbese wowe ndakuzi mana we wonzi ko ari uyu ngushiri wanjye ndi wenyine ari we narihanganye ariko ibyo ntabwo nzabyihanganira unziye se uko umpamagaye kandi ari ubwa mbere umubonye mabu yari waramubwiye uko nyitwa ntabwo ari aha bizarangirira kigozi mutarurize se ntabwo ari aha bizarangirira se wambwiye ko witwe ntabwo amazi akiri yayandi bakubwiye ko yitwa nde
yitwa Ngeme. ngo witwa nde? Jamaica ntabwo ari izina ryawe. Yungiga se kari ngo guki windidimanga ntabwo ari izina ryawe. Sheri. Reka kwijijisha sibyo? ayo mazina ko yari aya kera cyane. Ayo mazina yazi gute? Kera se ubu ngubu tubiryaye. Nta bugendo wowe kurura wese bundi sinakubwira. Ufite imyaka 30. Ntabwo bijya bireka. Ibyo bireka. Mwafite ingahe? Kuki utamubajije? 35. Mbega agasuzuguro. Mbega agasuzuguro. Ako waremewe guheba. Mumbabarire. Muri mu biki ko mwanera nibundi wenda kuzi? Sheri ntabwo ari. Nakubajije ngo ntabwo ari we Jamaica. Ndakubeshyeye. Kandi Amugizi wa nabi we. Urashaka kumbwira ko ari wowe Fofo. Ubwo ni iki kandi Fofo ko ari kwijijisha umbwira gutyo? Nese uri hano hakora iki? Aha ni iwanjye. Urumva? Aha ni iwanjye. Ahubwo uri hano hakora iki? Uri kuhakora iki? Ubu byakorera urabiyobewe? Bivugire imbere y'uyu mwana. Bivuge. Nese ibyo ngibyo yagakwiye kubimenya nimba ari murumuna wawe. Yagakwiye kubimenya. Nimba ari murumuna wawe si ko we byarangiye byabaye ko byabaye. Ari murumuna wanjye. Si murumuna wawe se? Ariko urabyemera ko ibyabaye byabaye. Byarabaye nari nzi ko wanapfuye. None nimba byarabaye wabaye murumuna wanjye ate? Ibi Nyine nari nzi ko wapfuye byabaye warapfuye kuko natari. Sinapfuye ndiho. Dore n'umwana wanjye nguyu. None uratangira udidimanga. Umwana se bije guto. Uyu ni umwana wawe.